Mama, gira hino. Nta mafaranga ufite. Twagiye, amafaranga ngaya mama. Ntayo ufite. Amafaranga ngaya. Nta mafaranga ufite. Ni makeya. Ufite 1000. Kimwe, bibiri, bingahe mama? Twagiye bitari. Njye nitwa Maxime, witwa nde? Nitwa Nyirandorimana Helene. Nk'umufana witwa nde, izina ry'abafana? Nitwa Insimbura. Insimbura, Insimbura. Mukanya nari ndi kubona ifana ya ikipe ya APR, nkazambona imeze nka Real Madrid. Amahirwe masa. Twagiye n'ikibazo cyawe. Nkuba ikibazo cya kangahe? Baza ikibazo. Nshaka icyo nshaka. Ku ikipe yanjye. Icyo nshaka ku ikipe yawe. Ngiye kubaza ibibazo bibiri, nushoboramo kimwe ndaguhereza inote y'1000. Wewe ntabwo uratsinda. Uri tayari? Uyu mumama njya kumubaza ibibazo bibiri, ahitemo icyo asubiza mu inote y'1000. Hitamo kunsubiza APR FC mu magambo arambuye, cyangwa se umbwire ikipe mu Rwanda imaze gutwara shampiyona nyinshi. Urahitamo iki? Ikipe mu Rwanda imaze gutwara shampiyona na APR. Ikipe imaze gutwara nyinshi meroya, buretse ikipe igize ite? Imaze gutwara shampiyona ifite ibitego byinshi ni APR. N'ifite ibikombe byinshi? Urabizi neza? 400. Twagiye, umumama atsindiye inote y'1000. Wanike kuri uyu mumama, ubundi arebe match yishimye. Amen. Amahirwe masa, amahirwe masa kabisa. Wewe wakoze jene ku byapa Real Madrid. Mfatira ino foto, mfatira ino foto. Umupapa yafashe abakinnyi ba Real Madrid, yafashe abakinnyi ba Real Madrid abashyiraho hano ngo ni APR Football Club. Kabisa, APR FC Club Giant. Eh? Club itwara ibikombe. Dauda Omedi, nkubaze akabazo ka APR. Nta kibazo. Bano muri aba bakinnyi ngiye kukubwira, Yego. harimo umukinnyi w'umugaridiye wa APR Football Club. Yego. Akina mu izamu. Yego. Ngiye kubakubwira, Yego. umitire mu umwe Yego. mu bakinnyi ngiye kukubwira. Yego. Uri tayari? Tayari. Bano bakinnyi ngiye kukubwira harimo umukinira APR mu izamu. Yego. Twagiye. Yego. Oh, ntagire umuntu umuvundira, abana murabazi ni bano, mureke asubize. A, Ruhamya Nkiko Ivan. Yego. B, Niyo Mugabo Claude. Yego. C, Hakimu Kiwanuka. Yego. D, Mugisha Gilbert. Ninde ukina mu izamu? Pavel Nzira. Ninde? So, hari abo nkubwiye hano, hari abo nkubwiye mwe, muretse, hari abo nkubwiye njyewe, uhitemo umwe. Yego. Ngo iki, ngo Abantu iki? batize bararushya. Ubu Ruhamya Nkikura muyoboye Patience. Ahise amusubiza. Wallahi nawe, abantu batize. Ni Ruhamya Nkiko Ivan. Nkubaze ikindi se? Nta kibazo. Nkubaze ikindi? Mbaza ntarebe. Uri tayari? Ni tayari. Nguhitiremo cyangwa urambwira nimero? Nta kibazo, mitiramo. Ni wowe, ni wowe. Uretse nze nkwereka mubaze Ah, nimero nkubaze. hano umuhishe ntamumenye cyangwa umukinnyi runaka ngo yambara nimero runaka. Yihe? Okay, ntayishobora. Hano dufite abakinnyi bangahe kuri ino foto? 11. Erekana hano uri afite ya foto yari afite. Yihindura, yihindura. Dore ngaba. Wowe wibareba, wowe wibareba. Wowe bareba. Bose nashaka ahere ku murongo abareba. Dore ngaba ba bakinnyi, wowe nabaretse ba bakinnyi ngaba. Igirayo peti, igirayo, igirayo. Ba bakinnyi ngaba tugiye kuyihisha, atubwiremo abakinnyi bane mu inote y'1000. Bariho hano, bariho hano. Abakinnyi bane bariho hano ni bande? Harimo Pavel Nzira. Pavel Nzira. Hariho Dauda. Dauda. Hariho Ruboneka Jean Bosco. Ruboneka Jean Bosco. Hariho Clement Niyigena. Inde? Clement Niyigena. Clementine. Clement Niyigena, Clement Niyigena. Subiramo chef. Harimo Dauda. Kaguma Dauda arimo. Harimo Pavel Nzira. Pavel Nzira. Harimo Ruboneka. Ruboneka. Harimo Clement Niyigena. Niyigena. Yes. Bose baba bavuga 11. 11. Eh. Harimo umugabo Claude. Buretse. Genda byishyura mbere. Bose 11 baba bavuga. Na niyo 11 nagerageza. Wagerageza? Yes. Wari umaze kuvuga bane. 1000 wagitsindiye tayari. 1000 cyagitsindiye, amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Gerageza ubavuge 11. 11. Niyo mugabo Claude. Aha. Clement Niyigena. Noze Rubuno Pavel Nzira. Ya Ruboneka Jean Bosco. Aha. Akajyaho Dauda. Akajyaho Amini Ba. Akajyaho Akajyaho nu. Akajyaho Mugisha Gilbert. Akajyaho Yunus. Shimyimana Yunus. Aribo bakunda kwita Watara. Noneho akajyaho. Akajyaho None se witwa Ruhamya Ivan ntabwo umuzi w'umugaridiye? Nanjye ko ndamuzi, ariko ni umugaride wa gatatu. Reka mbashimire mwebwe twabanye muri Sport Quiz y'uyu munsi. Ayo man, uratwika Hano man. twari turimo tureba ko abajene bajya gufana ikipe ya APR Football Dufana Club Gikunda. ikina na AS Kigali Mubaze, kuri Electro Power Ramazani. Academy. Wait gato, twabacangamo amafaranga bakajya mu mukino bameze neza cyane. Hari abayatsindiye, ihangane dukurikiye muri kano kanya, nta kibazo cyabashije kuba cyabananira, nta cyabananiye. Ariko reka nkubaze icyawe ugisubize muri commentaire, ndahita nguhereza inote y'1000 kuri mobile money. Nugisubiza kuri momo, nugisubiza uhita ushyiramo na momo yawe, nikiba ari cyo ndahita nguhereza inote y'1000. Wowe udukurikiye kuri Electro Power Academy, ukande na subscribe kugira ngo bijye bigenda neza cyane. Kankurebere ikibazo 1000 nicyo. cyoroshye, cyoroshye, cyoroshye. Koro. Ugiye kumbwira umukinnyi w'umunyafurika watwaye Ballon d'Or. Byandike muri commentaire izina rye gusa, bite nkohereza inote y'1000. Umukinnyi w'umunyafurika watwaye Ballon d'Or. Hagati aho uyu mujene amaze gutsindira inote ye y'1000, inote y'1000 amaze kuyitsindira. Reka mbashimire kandi subscribe, ubundi tujye tubana umunsi ku wundi. Ngenda iva Max. Aho tanga 1000 gusa. Ni Electro Power Academy, turi muri Sport Quiz. Hano ndi kuri Stade Regionale i Nyamirambo. Hano si Nyamirambo? Ni Nyamirambo. Stade Regionale, Stade Pele, Kigali Pele Stadium. Twagiye, ni Sport Quiz. Hano mfite ibibazo 10 kuva kuri 1 kugera ku 10. Hitamo nimero y'ikibazo nkubaza, nugitsinda ndaguha amafaranga 1000, dukomeze n'icya kabiri. Kubaza icya kangahe? Yewe, ntabwo nzi ibyo ugiye kumbaza. Hari igihe umbaza Mitemo. ibyo ntazi Mitemo. cyangwa ukambaza ibyo nzi. Njye nguhitiremo. Mitiramo. Reka mitiremo uno mupapa ikibazo. Niyo bidashoboka ndabivamo. Niwumva bidashoboka? Ndabivamo, biraterwa n'ibyo ugiye kumbaza. Wemerewe kubazwa ibibazo bibiri hano. Ehe. Ngiye kumuhitiramo ikibazo cya gatandatu, n'icyanga turajya ku kibazo cya karindwi. Ikibazo cya gatandatu kirabaza ngo tubwire byibuze ibihugu bitatu bimaze gutwara igikombe cy'isi cya football. Ntagire umuntu kuvangira. Igikombe cy'isi cya football, cy'umupira w'amaguru, ibihugu byibuze bitatu byatwaye igikombe cy'isi. Bitatu byose se? Bitatu kabisa. Bitatu byose. Nzi umugabane wa Afurika, nkamenya Arsenal yaragitwaye. Niyo kipe iheruka kugitwara? Na Man City. Man City ni ibihugu. Ibihugu. Yego, naribi na Man City. Twakomeje, umaze kumbwira Man City. Ikindi? Central Africa. Central Africa. Ikindi iheruka kugitwara? Byanze, reka mubaze ikindi kibazo cya kabiri. Wadukurikira kuri Electro Power Academy, gisubize ibihugu byibuze bitatu bimaze gutwara igikombe cy'isi, ndahita nkohereza amafaranga 1000 direct kuri mobile money. Twajya n'ikibazo cya kabiri: ni iyihe kipe hano mu Rwanda, muri shampiyona y'u Rwanda hano mu Rwanda imaze gutwara ibikombe byinshi bya shampiyona? Ni APR FC. Iki? APR FC yari ifite ibikombe byinshi. Sure, ntabwo ari Rayon Sport? Ni APR FC. Buriya Rayon Sport muyirusha nka bingahe? Ni byinshi, ntabwo n'ibyacu twabuze naho bibiri. Mujya gukina na AS Na AS Kigali. Kigali. Urabona murayikubita nka bingahe? Amaburakindi ni bitatu. Bitatu. Gira ubutumwa ugenera abafana ba Rayon Sport n'aba AS Kigali muhanganiye kino gikombe. Igikombe cyo ntabwo bagomba kugitwara, ni icyacu. Kandi muri ku mwanya wa kabiri, Rayon Sport bari imbere. Turi imbere ariko natwe turacyari kugira gute, gushaka amanota yacu abura. Ese suite afana iyo kipe? Afana Rayon Sport. Mubihuza mute se? Tubihuriza hamwe nyine. Gute? Umwe yatsinze ayagira undi, uyaga ntabwo ubizi. Iyo umwe yatsinze? Ayagira undi. Aya, niyo umwe yatsinze ayagira undi. Reka nshimire uwo papa atsinde inote y'1000. Ikipe yatwaye ibikombe byinshi mu Rwanda ni APR Football Club. Wowe ukurikiye Electro Power Academy Sport Quiz y'uno munsi, reka nkomeze n'abandi bajene hano kuri stade, barahari benshi cyane, tubahe amafaranga. Kanda subscribe, nitukugeraho nawe uzabashe gutsinda.